Ngo se muvandimwe, wari wanerwa? Wari wanerwa n'umuntu waraye uriye ibigori? Wari wanerwa n'umuntu waraye unyweye ubushera? Wari wanerwa n'umuntu waraye uriye ibisheke? Wari wanerwa n'umuntu waraye unyaye ku buriri? Wari wanerwa n'umuntu waraye uriye imyumbati? Ngo se muvandimwe, wari wanerwa? Wari wanerwa n'umuntu waraye uriye ibigori? Wari wanerwa n'umuntu waraye unyweye ubushera? Wari wanerwa n'umuntu waraye uriye ibisheke? Wari wanerwa n'umuntu waraye unyaye ku buriri? Wari wanerwa n'umuntu waraye uriye imyumbati? Nanjye arahirwa ndanera, arahirwa ndanera. Hari umuntu usura ku buryo wacomekaho cagi ya telefone igahita yuzura. Yego data we, ngo muri Amerika nta gasosoma, ni iki kitahabaze? Urabona ari ugapfupfura. God have mercy upon us. Ingegera zigera muri Amerika zigatangira kwirisha ibiryo by'abazungu, ni hantu usanga byose byarabyimbye. Ngo nta Munyarwanda wavuye mu Rwanda ukaza hano muri Amerika udafite umudembi, udafite nyababyeyi y'urugo. Biragenda bigatumba amada, bikangana gutya, wahura narwo ukagira ngo ni urufirigo. Akanyanga mu Yajya mutara. Nyana ujya kubyinisha umukobwa, waruterura ukagira ukwimura firigo. Mujye murya iby'iwanyu, umuneke n'agasosoma. Hano ndarwara diyare. Oya hu imineke ndi kwiyahuza aya masaha n'asosoma, ndanyara umutobe, ni ukuri kw'Imana. Ola, ɛsɛ ti questions sɛ ɔwɔ fi sɛ university bi na ɔna kɔ yɛ edi ɛwɔ buro ni obi. Ngo mu ndyo y'inkoko harimo akantu kadundadunda, ngo wagakoraho ukumva akadunda nk'idenesi. Ega data we, iri zuba ko rikumena imbwa agahangara. Ega data we, burakeye. Ubu ingegera zatangiye kujya guhenereza mu byuma by'abazungu. Ega data we, ahubwo si izi ngegera z'abazungu zizi ko amatora arimbanyije ra? Yemwe abazungu, amatora yarimbanyije, tugiye gutora muzehe wacu. Muri kumva, tariki 15 z'ukwa karindwi muzitoranyemo umuntu uzampa lifuti nkajya mu Rwanda. Bitari ibyo nziba imodoka. Ni ku gipfunsi, ntabwo ari kunda kumara. Ariko ega data we, zuba we. Ngagara ibi biswi yaguze ni bwoko ki? Ah. Niho biswi we, niko kambaza ingegera. Yemu, iyi biswi yaguze ni bwoko ki? Ninde wakubwiye se ko iyi ari biswi? Iyo ni isabune. Oya se. Abazungu bari gutonyoka, babaye nk'inyanya zo mu Kamenge. Ey, uwo ni umuntu bahaye nyina. Uko byatangiye, nimureke mbabyinire, ngwiye ngo amatunda yararyoheye, ngayimwe ngo nimureke mbahe nyoko, ngwiye ngo amatunda yararyoheye. Ariko mw'abantu mwe, muri Amerika hari ikintu bita izuba. Yesu we, uri gusohoka rikaguha nyoko. Erega data we, uzi ko wagira abantu bari hano bose bacanye amababura? Erega data we, uri gusohoka rikagucinya neza neza. Ubu abantu bari ibikara, ubu babaye ibiyo. Abazungu bari gutonyoka, babaye nk'inyanya zo mu Kamenge. Yesu we. Ey, uwo ni umuntu bahaye nyina. Nabajije umuhungu tubana, arambwira ngo turi mu gihe cya Samweli, niba ari Samu, niba ari Samweli, ngo ni ibihe by'izuba hano muri Amerika. Hari izuba, ndakurahiye, hari izuba ryaguha nyoko ndagapfusha rutwagara. Basanze yibye ingurube, bajya kurani perezida bagasanga carayimanitse muri saro ikiborewe. Sha, wowe wazize ubusa pe, nanjye nihishe. God have mercy upon us.